wa munota 410203 Tupaski. Hello ladies and gentlemen, ese wari uzi ko iyi video ya YouTube iri gukoresha free internet na megabyte nimwe naguze? My friends, ndimo ndakoresha application yitwa Tunda VPN. Ni VPN ikora kuri SIM card ya MTN. Ni igihe kitari gito kugira ngo ubone VPN ikora kuri MTN byari byarabuze cyane, ariko iyi ngiyi ndagira ngo nkubwire ko ifite umuvuduko wirukanka cyane. Sasa kurikira video mpaka irangiye step by step kugira ngo ubashe kuba wasobanukirwa neza. Step ya mbere, ndaza muri telefone yanjye mbashe kuba nakwereka neza koko niba na megabyte mfite kuri telefone yanjye. SIM card yanjye urabona neza ko na megabyte mfite, kana kanyenyeri 131 ubonye ko na megabyte mfite. Sasa ndaza nanone nkanda kanyenyeri 345 kanyenyeri 5, urabibona neza ko na megabyte nimwe mfiteho. Nanone ndakanda nkoresheje yoro nkanda kanyenyeri 54 kanyenyeri 5 ubashe kubona neza koko niba nabona megabyte mfite. Yes, twabonye result. Urabona ko kuri SIM card yanjye ya MTN na megabyte nimwe mfite. My friends, nyuma yo kubereka ko na megabyte nimwe mfite kuri SIM card yanjye ya MTN, sasa tuje kujya kuri Play Store bashe kuba nakwereka iyi application ese imeze gute, ese iteye ite. Yes, nkuko bisanzwe turaza muri Play Store yacu, tuzano handitse search. Niturangiza tugiye kwandikamo ijambo Tunda VPN. Uraryandika neza gutya n'ibyanditse, hanyuma uhita ukanda search Tunda VPN. Ni application itanga megabyte z'ubuntu kuri SIM card ya MTN. Irakora neza cyane kwijana. Neza cyane. Sasa application dore ngiyi ngiye muri telefone yanjye yabaye installed. Application urayibona neza cyane. Ngewe urabona ko yabaye installed. Reka sasa tuyikandeho tubashe kuba twareba mbese imeze bite. Urabona ko ngewe namaze kuba na-install muri telefone yanjye. Wowe icyo ukora urahita ukanda install, hanyuma itiza muri application yawe. Yes, urabona muri telefone yanjye ngewe Tunda VPN irimo, urayibona neza cyane. Sasa ngewe ikintu ngiye guhita nkora, ngiye guhita nyikandaho, ngiye kwikandaho hanyuma ifunguke. Yes, ukifungura iraba iteye itya. Ahangaha urahabona buto yanditseho connect. Yes, ahangaha rwose urabona ko hari agatente neza kiteguye guhita rwose kwa free internet neza. Iyi ngiyi ikora neza 100%. Noneho ibivuduka my friends, iravuduka cyane. Sasa tuhita dukana hano handitse connect, tubaza checking neza kuko niba megabyte zifunguye. Nituanza uzifungure neza kuri SIM card ya MTN. Yes, urabona neza hejuru urabona ko megabyte zifunguye neza cyane. Yes, ikintu tujye guhita dukora, tujye guhita dukanda kwibuto yanditseho connect, kwibuto yanditseho connect. Yes, wayibonye ingiyi. Reka matinde uyibuto urayikandaho neza witonze, hanyuma ubashe kuba wagera kuri page yacu. Ahangaha application yacu yamaje kuba connected. Yes, ahangaha kwakaje muri twandika data. Yes, urabona ko ubungubu bwose ushobora kujya kuri social media nyinshi zigiye zitandukanye. Megabyte z'ubuntu urazibona. Ubungubu social media yose wajyaho wabasha kuba wajyaho rwose ugakora neza cyane. Sasa bidatinze urabona ko VPN hejuru iriho na megabyte mfite kuri SIM card nimwe. Okay, reka tujye kuri YouTube hanyuma tubashe kuba twareba kuko nibizi megabyte zikora neza cyane. Yes, ni free internet kuri SIM card ya MTN. Yes, urayibona neza cyane. Sasa ikinjira kuri YouTube urahabona amashusho meza cyane akeye aherekejwe na connection za VPN. Yes, ahangaha urabona rwose na mashusho meza cyane. My friends, iyi ngiyi ni VPN nziza cyane ikoresha SIM card ya MTN. SIM card ya MTN irihuta cyane. My friend, nivuga cyane wumve cyane. Ahangaha uraplayinga video, urabona hejuru rwose ni VPN. Uraplayinga video uko ushatse igahitiza neza cyane. Sasa reka tujye no kuri TikTok mbashe kuba nakwereka ati ese iyi VPN nahira hakora. Yes, urabona hejuru ni VPN turi gukoresha my friends.
urahabona neza kuri TikTok video zirihuta neza cyane, kuri TikTok. Yes my friends, hejuru rwose nizere ko before nabanje kubereka koko yuko kuri simukadi yanjye na megabyte nimwe mfite, ningi ni VPN na connect bayita Tunda VPN. Sasa reka tugende kuri Facebook tuyirenje neza cyane. Sasa Facebook nayo iriruka my friends, kanda subscribe yubona koko niba ubona iyi video ikwemeje. Yes, urasikoringa uzamura hanyuma ubashe kuba wareba koko niba aya video arimo aragaragara, ndetse na video zo kuri Facebook urazibona neza koko yuko zikina neza cyane. Yes, scoringa uzamura hanyuma utange subscribe my friends. Iyi video koko niba ubona ikunyuze kanda subscribe. Yes, reka tujye no kuri WhatsApp hanyuma tubashe kuba twakandikira umuntu turebe koko niba iyi VPN nibikora kuri social media zose. Yes, twahereye kuri YouTube, tujya kuri TikTok, tujya kuri Facebook, reka tujye no kuri WhatsApp hanyuma tubashe kuba twakandikira umuntu jya kumwandikira ijambo ati morning. Sasa mu matsiyeri si make cyane urabona ubutumwa bwagiye. Sasa ahangaha reka tujye kuri Vidimate murayizi neza cyane, nyingi downloadinga video downloadinga audio yikuba nayijyaho mbashe kudownloadinga iyi video murayibona neza cyane, mubonye ko bidagoranye kugera kuri Vidimate. Yes, kubera connection yi VPN. Yes, ahangaha kuidownloadinga irahitiza muri file ya telefone yanjye. Yes my friends, iyi ni free internet kuri MTN, iyi ni VPN papa, iyi iranyaruka cyane my friends. Sasa reka nyidownloadinge hanyuma turebe koko niba iyi VPN inashobora kuba ya downloadinga. Yes, ahangaha murayibona neza cyane VPN yanjye ni umurabyo mu matsiyeri si make cyane, urabona yuko audio yamaze kuba yagera kuri telefone. Yes, murayibona neza cyane my friends. Bro, niba ukunze iyi video nyamuneka kanda subscribe kuko ibi bintu ewana urabona ko hejuru ni VPN nziza cyane. Urabona ndi kudownloadinga na filme kandi urabona ko rwose filme irimo iragenda my friends.